vipi yambu cyane bantu banje nizere ko aho muri mumeze neza kandi nutameze neza muntu wanje buca bucana yandi ni kwisikoze tubireho gusenga Imana no kwishima nkuko rero mubibona turi kumwe n'umuyobozi ntabwo ari ubwa mbere tuba tuganiriye ubu no ubwa kabiri tujye kumubaza utuntu n'utundi ariko reka tumusabe dutangire atwibwira hanyuma dukomeze tubaze karibu. Murakoze cyane ku mazina nitwa Mutamzi Chef Rwiyereka. Ntuye hano Gasarani ndi umugabo wubatse. Murakoze cyane. Urakoze cyane. Ahubwo mboneho kubaza izina chef ni irya uhorana ni riva mu muryango cyangwa wenda ni rikurikiranye n'ubuyobozi wagiye ukora? Iri zina ryanje nagiswe umunsi mvuka ngitwa n'ababyeyi banje. Rirakomeza rirankurikirana kugeza n'ubu nyine rifite ibisobanuro. Murakoze cyane. Yes, urakoze cyane reka duhereho nkuko abantu nakomeje kubabwira uyu munsi hari umunsi w'amatora ariko sinifuza ko duhita tugera kuri uyu munsi reka tunyureho inyuma background bukeya hanyuma dukomeze. Ubuyobozi bushize wari umuyobozi wakoraga iki? Nari umwanditsi muri Siberika ya Gasarani. Kuri uyu munsi yiyamamaje kubiki? Nanone nasubiye kwiyamamaza kuba umwanditsi wa Siberika hano Gasarani. Hanyuma nagira amatsiko yo kubaza ese ubuyobozi bwashize bwari executive yari hagaze gute yari yobowe nabandi? Executive yari hagaze neza. Chairman wacu yitwa Nkiriho Jean Claude. No mugabo wubatse kandi umuryango w'abanyabyinshi. Wari vice yitwa Dairo. Nije wari secretary. Hari comptable umusaza wacu Tito. Twatumeze neza muri make. Nukuvuga ngo hariho n'abajanama batatu. Uyu chairman wacu Nkiriho yatuyoboye neza. Ndeka mbanze mushimire. Nshimire n'abamugiriye icizere bakamutora muri manda y'imyaka 2. Kandi ngo yarakoze imyaka 2. Ngo yarayoboye imyaka 2. Yarayoboye imyaka 2 kandi yayoboye neza. Igihe yinjiyeho cyangwa se manda igihe twatangiye hari bitagenda ariko yari vice mu yindi manda yari nundi yaratsimbuye kugira ngo abe titilere. Agerageza kuvugurura ibyo yararimo n'ubundi bitari bimeze nka neza muri iyi manda y'imyaka 2 yakoze neza ndabimushimira. Chairman Nkiriho yakoze neza kabisa. Wenda ndashaka kwibaza ese mwagiraga abasaje b'abantu babajyanama cyangwa ubu nyine nibwo baje kubatora? Abasaje bahozeho twa dufite abajanama batatu muri executive. Nubwo twaje kugira amahirwe mwene data urabizi ko twese turi hano turi abagenzi iwari mukaja mu gihugu cya Amerika ariko ndamushimira mu minsi twabanye umugabo w'abagorora. Yego ubundi bari nkabangahe? Bari batatu. Yego hariho umugabo witwa Ruganza hakaba undi Sebahizi hakaba n'uwitwa Rufora Patrick Mbarushimana. Uwo Sebahizi niwe wimutse wagiye muri Amerika kandi ndamushimira hari yakoze neza n'umugabo kabisa. Hanyuma akaba basaje 7 bari bayobowe n'umusaza Revera Gasita nawe ndamushimira yayoboye neza kabisa. Ahari Gasita yumve kuko mushimiye uyu muhana kabisa yarawumbabumbye ndetse ari twirwaneho muri makeya kuko niyo tuzakunda kuvuga yatangaga umusanzu yaranayoboye na zone rwose yari umuntu mwiza nta makemwa navuga kuri Gasita. Murakoze cyane. Hanyuma numvise igihe bari barimo batora abantu bavuga ati abasaje bagomba kuzana ama diplome yabo cyangwa se CV zabo. Urundi ruhande ruhagurukira bavuga ati twakagombye kureba babagabo b'inyangamugayo tuzi gusa ibya diplome ntacyo bivuze. Ubundi abasaje cyangwa se abo bajyanama ubundi igihe cyose batowe ibyo bya diplome byaje cyangwa mu mategeko iyo diplome ivugwamo ariko kubera kuko ikari kirambi ari abanyamurenge bishira hamwe kugira ngo bateze imbere ico kintu numva kuko batona gitindaho cyane wenda bikaba muri executive ku muntu uyobora executive ariko abasaje n'abagabo bijambo bakemura imanza zino zo hasi
z'ikirambi zitaraja muri leta, ni nabo bagabo bazaja kugarura imanza zageze muri leta. Nta mpamvu cyane cyane je navuga ngo iryo tegeko tworyubahiriza. Turebye abagabo b'inyangamugayo, abagabo bakunda ubwoko, abagabo bakunda umuhana, abagabo bakemura ibibazo dufite. Diplome ntacivuze kiriya ni igipapuro, ubundi diplome ni mu mutwe. Iyo utazi kuganira no kuvuga no kureba ingingo, ntaco diplome yanabigufashamo. Ariko burya kenshi na kenshi numva yuko umuntu w'umusaje ari umuntu w'ijambo, umuntu ushobora gukemura imanza. Naho nje numva nta kibazo kirimo, boreba ku mategeko ni byiza, ariko batanarebye no ku mategeko bakareba abantu b'inyangamugayo. Kandi turabafite abagabo badagira amadiplome ariko b'inyangamugayo, badata ntibize ariko bacega imanza, kandi twarabubaha, baratubyaye, ni nabo banatwigishije. Isomo rya mbere twabonye ni ry'ababyeyi batigeze babona ibi bipapuro by'abazungu byo ku ishuri. Murakoze cyane. Yes, urakoze cyane. Wenda ndashaka kubaza watanze kandidatire bwa kabiri, hari abatazitanze wenda mwakoranye, ariko se numvise yuko na muri kandidatire hari zavuyemo. Ese hari abo mwaba mwarakoranye muri manda ishize bakaba batanze kandidatire niyemerwe? Barimo bagenzi bacu, ariko ico ni kibazo ca komisiyo kuko ari bishinzwe izi wenda impamvu babakuyemo, kandi ndatekereza yuko komisiyo rero yagisubiza, kuko ngewe sinagiye kujonjora amadiplome yabo cyangwa ngo njonjore inkurikije amategeko, amakritere babaza, mbaze n'impamvu wenda nyamukuru yatumye bavamo, ariko kuvamo barimo, bavuyemo, babakuyemo. Murakoze cyane. Wenda ndaza gushaka umwe muri abo ba komisiyo, ariko se ni gute umuntu ubushize yaba ari yujuje kriteri zose uyu munsi zikaba bitakunze? Buriya okay, ndaza kukibaza, ndumva utari bukinsubize. Aho kubera iki wumvise yuko ugomba kongera gutanga kandidatire ukongera ukayobora? Icabinteye ca mbere nuko ndi umunyamurenge. Ica kabiri navukanye ishaka ryinshi muri njewe. Buri umuntu agiye agira impano ziwe, kandi ica mbere kibaho gikuru gikomeye nuko imenya uriwe. Iyo umaze kwisobanukirwa uriwe, uzunamenya nico ugomba gukora. Njewe maze kwisobanukirwa mu byo ngomba gukora muri ubu buzima bwo munsi y'irizuba hano ku isi, harimo ikingiki n'ubundi niyamamarije uyu munsi. Niyamamarije ku mpamvu z'uko nkunda ubwoko, kandi murabizi neza yuko ubu ngubu turi mu ibibazo by'iwacu ruguru haratewe, harasabwa ibintu byinshi byo kubatabara. Haba ari sensibilisation y'abantu kugira ngo dusubireyo, haba ari na sensibilisation y'abantu kugira ngo batange umusanzu, haba ari na sensibilisation y'abantu kugira ngo bagende babasore, n'ibindi bikorwa. Ibyo ngibyo biri mu byanteye kongera kwiyamamaza cyane cyane, nibyo no gukunda ubwoko no kubazanira imishinga narayizanye. Hari ibikorwa byinshi maze gukora hano mu muhana, banshimira cyane, byo kuzana imishinga ibafasha, byo kuzana amafaranga, byo kuzana biga ibiki, byo nabyo nubishaka ndabidetaye nyene mvuga kimwe ku kindi byo twagiye tuzana. Ariko icabinteye mu ijambo rimwe ni ishaka ry'ubwoko. Nkunda ubwoko bwanje, nkunda umuryango w'umunyamurenge, sinzi kurobanura, numva n'ubundi n'ibyanakunda n'ikindi gihe nkiki nikituzoba turangije manda, nzava kuri uyu mwanya w'ubusekreteri inje ku chairman nibadakurikiza amategeko yabo bitwaza. Baza bareba umuntu ufite qualification yo kugira ngo abageze ku kintu, mfite umutwaro w'ubwoko bwacu, kandi ni ikintu hano mu muhana bazi. Barabizi, ndabizi yuko natsinda nubwo bataratangaza, ariko icoco ndakizi kuko ntsinda sinorohandeka. Wow, nkunzi confidence rwose. Asante sana. Hanyuma ndashaka kubaza uburyo amatora yagenze, hari ico ushobora kubunengamo cyangwa? Nta kintu nshobora kunenga mu matora rwose. Reka mbanze ntangire nshimira chairman Kiriho, yabiteguye neza. Chairman Kiriho nubwo atari cyo kibazo mbajije kuri we, ariko ni umuntu wo kwitondera, tukamudefinisa. Ni umuntu ufite definition zirambuye, ni umuntu wanigishije byinshi muri no muhana, ni umuntu wazamuye uyu muhana. Nimbuza amamiliyoni n'amamiliyoni ari amwumvishe comptable yavuze hariya, yatanzwe yaturutse mu maboko y'uyu mugabo. Uyu mugabo chairman Kiriho ni umugabo. Uburyo yabiteguye rero ndabimushimira. Subira nshimire komisiyo igizwe n'abantu 9 bayobowe n'umushumba
abenshi ni abashumba barimo babiteguye neza, bateguye uko byakagombye gutegurwa mu bushobozi bwabo bukeya. Ndabashimira muri make, nta kintu nanenga cyabayeho, batoye neza kandi cyane. habe n'ubwo usanga utatowe ntacyo wanenga, byose waganda. Erega hariya ntabwo twatuja gupiganwa ngo nimba ntatowe ngo wenda haraba izindi ntambara. Njewe ndamahoro kuko nemera ko ngomba kuyobora abandi, ngomba kwemera ko n'abandi banyobora. Umuntu uri butambuke twapiganwaga, mugenzi wanje secretary nkanje twapiganwaga, natambuka nzamwubaha, nzamugandukira, yewe mugabo nibyo nakoze nzamwereka inzira yo gukomeza kubikora mu mwanya akiri umuyobozi. Naramuka ansinze ni amahoro rwose, ndishima kandi ndamererwa neza pe. Murakoze cyane. Uri umuyobozi mwiza, ariko reka dutekereze ko bishoboka yuko nyuma yo gutangaza abatsinze hashobora kuza abantu batangira ngo komisiyo ngo ntiyari sawa, ngo amatora ntibyagenze uku n'uku, ngo hari abatoye kabiri, ngo gatatu. Uwo muntu utekereza kuba yaza kuvuga gutyo, nihe message wamu? Uwo muntu, abo bantu ntibaza babura. N'igihe cya Yesu Kristo hari igihe nza nsoma muri Bibiliya bikambwira kuko bene se ngo bamubwiye ngo se kubera iki wowe utagenda muri ico giterane, ariko abona neza mu mitima yabo kuko batabitewe n'ishaka rya ca giterane, babitewe n'izindi mpamvu bashaka kumugambanira. Arababwira ngo igihe ciwe cyo gukora ca tikiragera, ariko ngo nyuma agenda rwihishwa. Igitumye mvuze uwo mugani nifashishije iryo jambo, abavuga tibazareka kuvuga, bazatuka komisiyo, bazareka ibyo bazavuga byose. Basene barate ni benshi n'ubu mu Banyamurenge tidufite akagara cyane, tidufite abakagara tukaze, dufite akagara kandi abatakagombye kuba akagara nibo babaye akagara. Novuga iki kindi none ngiyi komisiyo ya Gasarani kuyituka y'abapasteri nabo baza banatambuka kuduhameza tugatangira kubacira imanza kandi tutirirwanye tutanararanye. Ibyo ni bisanzwe, gutuka ni bisanzwe, nta kindi no bavugaho, n'utugara nyine twa komisiyo. Urakoze cyane. Noneho ukoze ku kagara bazavuga ngo ukoze hasi unyibutse ibuye, ni ukuvuga ngo birimo bihwihwiswa ko hano muri Kasarani nta n'utundi duce turumva ngo za Umoja n'ahandi bashobora kuba barekeye batariyo. Bivugwa yuko abantu none abo bantu mugiye kubayobora gute? Nuramuka umenye ngo runaka hariya nakagara, cyangwa se mu mishinga mufite yo gutabara no uzamuka ruguru ukabona umuntu araje ngo nakagara, abo bantu muzabana nabo gute? Umunyabyaha ikiza kimushoboza kugira ngo ave mu byaha nuko umubwira izina ry'icaha, nuko umubwiriza. Iyo umweretse inzira nziza ava muri ya nzira mbi, kandi akenshi burya umunyabyaha ni bakeya bazamenya kuko ari abanyabyaha, ariko iyo waberetse inzira y'icaha b'abanyabyaha bazayivamo. Ico nzakora rero ni ukubaganiriza, kubabwira ukuri kw'ibintu uko bimeze, kandi ndabizi pe izuko ari ukuganira, ari no kuvuga ukuri kw'ibintu uko bimeze. Amakuru yatwirwaneho ndayazi, kubwira umuntu ngo baza bakubisha ibi kubushize. Reka nibuke kandi ubushize igihe nazengurutse mu mazu hano pangenda nkoza amafaranga, hari ahantu hamwe nageze, nubwo atari ngombwa kubivuga ariko reka mbivugisha ico kintu, sanga bafite amakuru atariyo ngo chairman nkiriho. Iyo bavuze ga chairman njeganije mwanditse, nukuvuga ngo ndi enkiri muri chairman ngo amafaranga ngo azayarya, kandi birengagiza yuko kandi kujya Abanyamurenge ni gitangaza. Azabwo bavuga n'ikintu banazi barakiza, birengagiza yuko chairman atagira komite atari wenyine, birengagiza kuko afite komite, afite abajanama 7, afite sage 7, urumva, afite ngenzuzi ya 3, afite abagabo mu muhana hana haya jana maraporo, afite yo komite bishinzwe. Hariho na chairman mukuru wacu dukuri Imana imuhumugisha gategeko, n'umwana Imana bawe ko mwise umwana ari umugabo ugamye abantu bose, anambabarire rwose antari ni umugabo rwose, niyo mvugo y'ikinyamurenge ariko mu mbabarire nawe mbabarire rwose, n'umugabo kandi ndamwubaha ndanamukunda, n'umugabo w'imfura utorenganya amafaranga. Ikindi cya kabiri
kikwereka kuko nta mafaranga ashobora no kuribwa. Liste yaciye hariya. Twebwe hano Gasarani tunagira n'amazone azahera mu mazone. Chef wa zone atanga ibihumbi wenda ku rugero 5, undi gatanga 5, undi agatanga 5, tuvuge ngo ni 20, babihaye kontabura ari 20, kontabura arabiheza nkiriho. Urumva namara kubeza nkiriho abishire Gategeko. Gategeko afite irindi tsinda kandi nkiriho aje kubijana yabitubwiye muri executive turayazi nkanje secretary ngomba kubanza amakuru yose atambuka mu muhana. Bazaze barebe ya liste n'amafaranga nkiriho yashikije kwa Gategeko n'amafaranga Gategeko mw'izina rya Gasarani yohereje iyo hazaja na resi yatanzwe n'abariya baba bayafashe banyuma baya compare barebe kuko amafaranga atagezeyo. Noneho hamaze gakumva ayo makuru ndantangira kuyabakuramo ku kibazo warumbajije. Tuzakora ibishoboka byose tubwira abantu ukuri, wumva yumve utumva takundi twomugenza, ariko nabyo azaba huye n'ikibazo. Umuntu ubwirizwa Yesu wenyine yamavuga ngo mureke bikurane, mureke bikurane, mureke tubane, ariko nkanje umuyobozi ta division nimwe tuzoshiraho. Umunyakagara urimo hano tuzomuganiriza kandi turabazi, ndabazi 100%, ariko sinzo nabavuga mu mazina, ariko niturangiza tubaganirize baje mu bandi tubabwira amakuru ya Twirwaneho, tubabwire Munyamurenge. Erega Twirwaneho bazagira none n'ikindi kintu kiri ku ruhande. N'umunyamurenge wagiweho n'ibibazo n'ingorane n'intambara n'amakuba, wapfushije, wanyazwe, watwikiwe, wahunze. Uyo niyo Twirwaneho. Ico gerero ni nkubwira ngo se kuribuka kuko wahunze, wari ko wanga gutanga umusanzu, kuribuka ko wari ari nyokorome, hariho sobukwe, hariho muzara wawe, hariho nde uriya wese muvukana, uri muravyibuka. Ico gihe nawe amaraga mutima yazagaruka, nagaruka tuzobagaruzi neza. Nta mpamvu yo kugira ngo ngende hariya ngo ngume ntukane ngume ngivote. Erega nta n'umuyobozi ugomba no gutukana. Ni wumva umuntu avuza ikintu mwegere umukosozi neza kugira ngo abashe guhinduka. Murakoze. Hanyuma rero nyakubahwa, wenda nkuko warurimo ubivuga yuko urizeye yuko watsinze, ndifuza yuko ufata umunota umwe ugira ico wisabira abaturage ba Kasarani nk'ubuyobozi bushabugiye kuza, hanyuma ugire n'ico wisabira umunyamurenge wese muri rusange aho aherereye. Murakoze cyane. Nkuko warubimbwiye ndizera kuko natsinze, biri mu mutima wanje bizanemeje kuko natsinze. Ndasaba umuturage wa Gasarani kuba umuntu umwe, ibintu bya division tubireke, ibintu byo kuvuga ngo uyu n'uyu tubireke. Utaruza amakuru, utatangaga umusanzu kubera iyindi mpamvu, apana kubera kubura, nimba yanahebuye azaza twegere nk'abayobozi, ariko atanga inama, aza yitabira. Erega gutanga umusanzu sico gusa, ni inama yawe turayikeneye, no kwitabira ibikorwa turabikeneye. Mu gihe twahamagaje inama uza witabira utanga igitekerezo kugira ngo twubake iwacu. Nuhebura amafaranga uzo tubwire, natwe turi abantu tuzi ubushobozi buri hano, ariko cyane cyane nta wabura 50, nta wabura 100, ayo ufite wayatanga. Cyo nsaba abanyamurenge bose muri rusange ni ugukunda Twirwaneho, ni ugukunda iwacu, ni uguharanira guteza imbere iwacu mu buhe buryo se, mu mafaranga, mu bikorwa ndetse na physical. Ababishoboye tuzamuke tugende tuje gutabara abandi. Nashimishijwe nategera ikiganiro cy'abana bageze mu mikenke, bana b'abakobwa. Umwana waruturutse Uganda yanteye ishavu, namushimiye. Ndashimira na Brigade General wacu uturangaje imbere kuko yabazamuye akabahurutsa amahoro. Ahari turagushimiye kandi tukuri inyuma, tuzahorana nawe iteka ryose. Banyamurenge kazi mutuye isi, mutuye Gasarani, mutuye Nairobi, cyane cyane ndavuga Nairobi, mushigikire ubuyobozi buhari kugira ngo duteze imbere. Murakoze, Umwami Yesu abagirire neza. Murakoze cyane abantu mwadukurikiranye kuri Mutomanza. Niba utarakora subscribe nicyo giye kugira ngo ujye mu muryango wabakurikirana ibiganiro byacu. Ibiganiro byacu nakagaruka, turabakunda cyane. Ciao ciao.